25% by'umusaruro mbumbe wose w'igihugu. Ibi bukomokaho byoherezwa mu mahanga nabyo hari intego yo kubyongera nk'uko bigaragara muri gahunda ya guverinoma yo kwihutisha iterambere NST2. Gusa ngo hari imbogamizi zatumaga umusaruro woherezwa mu mahanga wangirika, ibyatumye hashakwa ibisubizo birimo no gutanga amakamyo akonjesha ku bakora ubu bucuruzi. Claude Bizimana ni umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere iyoherezwa mu mahanga ry'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi NAEB. Bimwe mu byoherezwa mu mahanga bikomoka ku buhinzi n'ubworozi harimo ibyangirika bitewe nuko bitabonye ubukonje buhagije. Tumaze iminsi rero dufite imbogamizi zishingiye ku buryo tubungabunga umusaruro wacu neza kuva mu mirima kugeza mu masoko mpuzamahanga. Kimwe muri icyo kibazo rero kwari kugira ngo abahinzi n'abohereza ibyo bihingwa mu mahanga babone uburyo bashobora kubungabunga umusaruro. Mu buryo rero twabafashije ni uburyo bwo kubaha imodoka zifite ubushobozi bunini zo kugira ngo zijye zibungabunga umusaruro kuva mu mirima kugera mu byumba bikonjesha, haba ari hano muri NAEB haba no ku kibuga cy'indege cy'i Kanombe. Abakora ubuhinzi bw'imbuto n'imboga bakanabyohereza mu mahanga baravuga ko aya makamyo bahawe afite ikoranabuhanga rikonjesha rizabafasha kubungabunga umusaruro wabo no kuwuha ubuziranenge bukenewe ku isoko mpuzamahanga, bikanabarinda ibihombo baterwaga no kwangirika kwawo. Twajyaga tugira igihombo gikabije muri transportation ndetse no mu kugeza ibintu byacu aho bitunganyirizwa, kuko twakoreshaga amamodoka asanzwe tutitaye kuri temperature, kuko nibwo buryo bwari buhari, ugasanga tubivanye ku murima birinze bigera aho tubitunganyiriza, bimwe muri byo byamaze kwangirika. Ariko zino trucks arico zizadufasha cyane mu buryo bufatika. Kwa kundi byabaga biri ku zuba, kwa kundi byatindaga hanze ntago bikibaho. Sarura imodoka iri ku murima nkahita nshyiramo nkabizana bigifite freshness yabyo, bigifite ubuziranenge busabwa ku rwego rwo kohereza ibintu mu mahanga. Aya makamyo yahawe abohereza imboga n'imbuto mu mahanga yaguzwe binyuze mu bufatanye bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe iyoherezwa mu mahanga ry'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi NAEB na Kungahara wagura amasoko, umushinga uterwa inkunga na USAID, kuko bishyuye 60% igiciro cyazo, naho aba bacuruzi batanga 40% asigaye. Muri gahunda ya guverinoma yo kwihutisha iterambere NST2 biteganyijwe ko buri mwaka kugeza mu 2029 ubuhinzi buzajya buzamukaho 6%. Ni mu gihe kandi biteganyijwe ko agaciro k'ibyoherezwa mu mahanga muri rusange kazikuba inshuro ebyiri, kave kuri miliyari 3.3 z'amadolari y'Amerika kagere kuri miliyari 7.3 z'amadolari y'Amerika. Ubuhinzi bukazabigiramo uruhare. Yasin Tuyishimire, Isango Star.